itorero ryacu rya DPR tubuze umukristo nyakuri, tubuze umukozi w'Imana, tubuze umuramyi mwiza ubikorana ubuhanga, ubushishozi, ubikorana umutima wose, ubikora neza kandi bifite impact, bifite umusaruro. Ariko Imana ishimwe ko iyo urubuto rupfuye havuka izindi nyinshi. Ndahamya neza ko uko kugenda kwa Jizere kuzatuzanira baramyi benshi bameze nkawe. Igihugu kibuza amaboko, kibuza umukobwa, umudamu w'intwari, cyari gikeneye umudamu w'umujyanama, umudamu udatinya, umudamu udasanzwe. Yari afite ibitekerezo byagutse cyane, birenze ibitekerezo umuntu yatekereza ko afite. Gutekereza Gisele ejo hazaza, amubwira nyine byatubayeho, parangije arambwira ati ubwo rero bibaye n'umugongo harimo icyo kibazo bana rakubaze, uzihangane byibura utegereze imyaka itanu. Arangije aravuga ati ntago nabishobora, ndahubwo ngiye kubabyara, mbabyare ngo nzabakorera nyuma. Uwo munsi atabaruka ni nanjye wamushyiriye amazi muri dushe, kuko yarambwiye ati nkashaka kujya muri dushe, nyamushyiriramo. Ngeze muri salo arampamagara, mpamagaye sheri rimwe gusa, ngera muri dushe ndamufata, kuko nabonaga nyine asa naho yahumye atari kureba, mwicaza muri dushe iruhande, amagara umukobwa ko yari yamuhekesheje umwana, turamuterura tumujyana ku buriri, mpamagara n'abavandimwe n'abayobozi yari twari duturanye, barazana imodoka, tugeze kwa muganga kumva ngo byarangiye. Byaratugoye kubyumva, biratugora na n'ubu ngubu, sinzi ntabwo turi kubyemera. Ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma. Araruhutse ubuzima Araruhutse, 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 araruhutse
yakundaga guca bugufi cyane yarafite umutima woroheje ku rwego ntabasha kubabwira jyewe numvaga mbabajwe nuko ntabashije kuba mu nshingano nk'umubyeyi ngo menye ibyo byose ariko tuvuganye arambwira ngo yakunda kumva ngo mother yakunda kumpamagara mother arambwira ngo sorry ko ntabashije kukubwira icyo gihe kubera ko ntabwo nabashaga gufata telefone mu gihe numvaga jyewe nakagombye kuba nari mbizi ahubwo ugasanga niwe ufite umutima wo kumbwira ngo ihangane umbabarire ko ntabashije kukubwira ku gihe Gisele yari umukristo mu mutima mu kiganiro twakoranye hari harimo n'icyagakiza kuko hari umuntu ubaho akakubwira ati jyewe natangiye urugendo rw'agakiza hashize imyaka runaka navukiye mu muryango ukijijwe se cyangwa byagenze gutya twaraganiriye turi kuvuga ibyo kugirirwa ubuntu n'Imana ambwira igihe yakiriye agakiza ambwira uburyo yakakiriye ambwira n'icyo atekereza ku Mana mpita nsangana umukristo wo mu mutima ni umukristo uzi gutandukanya kuba umunyedini no kuba umukristo ni umukristo wari uzi gutandukanya kujya mu rusengero no gukorera Imana ni umukristo wari uzi gutandukanya ibyo tubonesha amaso twitirira abakristo cyangwa gukizwa yari azi kubitandukanya n'agakiza nyirizina Gisele agiye akijijwe kandi ntabwo yari amaze igihe kinini kuko yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we vuba mu gihe abandi imyaka yose bamubonaga bamubona nk'umuntu ukijijwe iyo umuntu ageze kuri urwo rugero hari indi ntambwe ikomeye Kristo aba yamuteje Gisele agiye ari umukozi w'Imana yarazi gukorera Imana icyari cyo yarazi igisobanuro cyo gukorera Imana abantu benshi bamuzi cyangwa bamubona bamutekereza nk'umukozi w'Imana ubikora mu buryo bw'ivuga butumwa ry'umuririmbyi ariko ntabwo araho yarangirizaga yari umujyanama w'abato n'abakuru yari umujyanama ku muntu wese abona ko akwiriye kugira inama umwana wanjye mukuru umukobwa amaze kumenya ko Gisele yitabye Imana yahise ambwira ikiganiro baganiriye umunsi twigeze tujya kubasura iwabo ari hafi gushyingirwa arambwira ngo ma ngo Gisele yanyigishije imyambarire y'umukobwa w'umurokore icyo kintu cyahise kimugarukamo ntashye nicyo kintu yambwiye ntabwo namenye igihe babiganiriye ariko yari umujyanama pe ni ibintu yakoraga byari biri mu maraso ye kandi yari umurimo akora mu ibanga hari ikiganiro twaganiriye antuma ku babyeyi bamwe batandukanye arambwira ngo ngenda cyari muto ngo nshobora kwegera umubyeyi runaka kambona ko narengereye arambwira ngo ariko ngo marengo kuko wowe uri mukuru umaze igihe mu rushako ngo ndabizi neza ufite inzira wanyuramo ukamfashiriza uriya mubyeyi cyangwa bari ababyeyi arabambwira muhisezera nuko nzabikora ntabwo ari umwana warangirizaga imitekerereze ye cyangwa se mu gukorera Imana kwe ntabwo yabirangirizaga mu gucuranga no mu kuririmba no mu gukora ibihangano yari afite ahandi hantu agera harenze aho ngaho Gisele wamuvuga ntibyarangira gusa umuryango ubuze umukobwa wari ishusho y'umuryango yari ishusho y'umuryango yari igisobanuro cy'umuryango mwiza ukijijwe mukomeze kwihangana Inosa abuze umudamu abuze umugore abuze umubyeyi abuze umufasha Inosa abuze amaboko ariko Imana ishimwe ko izamubera aho Gisele atari ijya ibikora ndabizi iteraniro ringana gutya dufitemo ibihamya byinshi by'uko Imana ikintu cyose ikora ibifite umugambi kandi ntabwo igikora ihubutse ibifite plan B Imana ifite umugambi wundi wa kabiri kuri wowe n'umwana n'umuryango wose komere
itorero ryacu rya DPR tubuze umukristo nyakuri tubuze umukozi w'Imana tubuze umuramyi mwiza ubikorana ubuhanga ubushishozi ubikorana umutima wose ubikora neza kandi bifite impact bifite umusaruro ariko Imana ishimwe ko iyo urubuto rupfuye havuka izindi nyinshi ndahamya neza ko uko kugenda kwa Gisele kuzatuzanira abaramyi benshi bameze nkawe igihugu kibuza amaboko kibuza umukobwa umudamu w'intwari cyari gikeneye umudamu w'umujyanama umudamu udatinya umudamu udasanzwe yarafite ibitekerezo byagutse cyane birenze ibitekerezo umuntu yatekereza ko afite gutekereza Gisele ejo hazaza wamubonaga nk'umuyobozi w'abantu benshi ariko Imana ishimwe ko ijwi rye imirimo ye atayigumanye mu mutima ahubwo yayisakaje ahantu henshi n'ubundi ntakabuza igihugu kizakomeza kugira amaboko yagutse Gisele twamukundaga tuzakomeza kumukunda azakomeza kuba mu mitima yacu kandi tubyerekanisha ibikorwa by'umuryango asize Imana imuhe ibiruhuko ridashira urakoze nitwa Inosa niyo nkuru umufasha wanjye yitwaga Nsabimana Gisele asigiye umwana w'ukwezi kumwe kurenga iminsi ibiri ashaka ko izina ryanjye ritazibagirana ariko yanga kumwita niyo nkuru amwita nkuru nkuru ni vec Eleni mwumvise aho yakomotse mu by'ukuri navuga ko ansize mu gahinda kenshi ansize mu mubabaro biragoye cyane kubyakira na nubwo sinzi ntabwo ndemera yuko yatashye Gisele tumenyana yari umukobwa wubaha Imana yari umukobwa mwiza witwararika uko mubizi mu ndirimbo ze uko mubibona ntiwabashaga no kureba umusatsi wiwe uko yahoraga iteka ryose afunga igitambaro ubwo bukristo yabuhoranye kuva kera twamenyanye kera muri 2013 ariko urwo rugendo nubwo twagiye turubamo ariko siko byagiye bigenda neza ariko igihe Imana yaje gushimira icyo gihe twabanye ariko tujya kubana nabanje nasenga Imana avati nkeneye umufasha mwiza kandi tuzafatanya kubaka urugo mu gusenga Imana bari nawe imbwira muri uko kubimbwira ndabyibuka hari muri COVID ingendo zari zigoye kugera i Kigali icyo gihe tike kugenda byonyine maze byari nk'ibihumbi 10 kuko hajyaga guma mu rugo wajya kumva nk'icyumweru kimwe bayikuyeho mu mitsinga yo kumva nk'inama ya ministre ngo yateranye bakongera bakayishiraho ariko bitewe no gusenga kandi ari umugambi w'Imana nagize amahirwe turabonana Kigali
uko twari dusanzwe tuvugana ariko muri uko tandukana bibaho ndamubwira ngira ko bidashoboka bitewe ko nanjye ari cyo nari naravuganye n'Imana ndavatereka ntahe ubwo Imana asanga ari yarambeshye ariko ubwe nawe agiye gusenga Imana irambwiye ati nuriye kuko nawe yarankundaga ariko bite nibyo twacagamo kavati no urugwarige bitazashoboka ariko Imana nayo iramwemeza no twaje guca muri process turakomeza tubana mu rugo rugendo tugeraho kumvikana igihe tuzabana dukora mariage muri umwaka washize kwa 12 ntekereza yuko nta n'umwaka twari turamarana nawe ariko ndabyibuka anniversaire ntekereza ko ari nayo fete yabayeho turi kumwe ariko turi kumwe n'abantu benshi kuko twifuzaga yuko ko yari afite anniversaire mu kwa 12 njye nari nyifite mu kwa 6 navuga ati ubwo nkoreye fete nayo nzayimukorera none nitugera ku ya mariage igihe twakoreye ubukwe bizaba akarusho tuzahamagara inshuti n'abandi kuko icyo gihe hari umuryango ariko hari n'inshuti nke yateguraga ibintu neza yari umugore w'umutima yarazi kwihangana yari umujyanama wanjye sinatinya kuvuga ko yari papa aho papa atabaye we yarahabaye yarahabaye akunda kwicara tukajya inama yajyaga yumva ko yaharanira icyubahiro cyanjye yaba afite ibitekerezo akabizana ariko akambwira ati ni wo mutware w'urugo nawe ndagushaka yuko utanga ibitekerezo tubiganireho nunyumvisha ko ikintu gishoboka kandi ko ari cyiza nicyo turakora nanjye ninkwereka ikintu uko ari cyiza tugikore mu by'ukuri sinari uko mbivuga ari umufasha mwiza ko ntekereza yuko mu myumvire yanjye cyangwa se na famiye ari igihe twaga turi kuganira nka famiye na mama yadusura hari nk'ibitekerezo afite akamubwira ati mubyeyi ibyo uvuga nibyo ariko nibi nibi mama naho akagira akabyumva bite na sase yabimubwiyemo yari umuntu uca bugufi kandi akamenya kugira abantu inama mukuru we arabizi Solange arabizi cyane ari utubazo bagiranaga n'abandi baturanye akagenda akicaza abantu akagira ukuntu akavaringa ibintu kuvuga yari afite ubwenge bwo kugira ukuntu ahuza abantu nubwo wamurusha umwaka akakureka ukabanza ukavuga ibyo uvuga nakakwereka ibikwiye kandi ukumva ni ukuri byaratunguranye ku munsi wo gutaha ko twarirwanye ariko wagira ngo no muri iyo minsi byayimurimo kuko yatashye kuwa 4 umwana yari yujuje ukwezi kwa 2 ku munsi wo ku cyumweru ubanziriza urupfu rwiwe naho umwana twari kumwimuhira
ndi hanze umwana afite aka gripe arangije aramamagara ajyazenguruka mu cyumba cyose arimo gusenga arimo kumamagara yashakishe yambuze abona umwana ari kuzana amacandwe mu kanwa afite ni notu gripe mu mazuru akagira arimo kugira nyine ngo umwana nkari ikibazo abaye aza yiruka nshaka aho tubonaniye niho nahise nicara kuri moto ko twari twagize amahirwe ahantu twari turi harari moto kwirukangira kwa muganga twibagirwa n'indangamuntu twibagirwa byose n'ibyangombwa we arirukanga ajyana umwana ku bitaro njye nsigara nandikisha transfer ariko wabona ukuntu yari ashishikajwe n'umwana kugira ati yongererwe ibiro kuko yavutse igihe kitageze mu by'ukuri ntago yahwemaga kumwitaho kuko n'uwo munsi twageze ku bitaro asanga umwana yiyongereyeho hafi ikiro kuko yavukanye ibiro ikiro kimwe n'amagarama 700 ariko byayimaze kugera ku biro 2600 yamwitaga uko ashoboye akamushira mu gituza akamuririmbira akamucurangira umwana ukabona ari guseka tukavuga atari ubwo wasanga ari icyo mu nda benshi bajya batubwira ngo ni icyo mu nda ariko tukabona nyine umwana arimo guseka icyo gihe nawe numva biranshimisha ukuntu nyine amwitaho kuko n'icyo gihe twarayanaga akagira umwanya yonsa umwana yarangiza akamushyira mu gituza njye nkasinzira aho naba aho umwana yabaga yasinzira agiye kumuryamisha nanjye akambyutsa nkareba nawe agasinzira ni ukuvuga yitaga ku mwana kuko umwana yaryamaga amasaha 3 yari azi kubyubahiriza hari n'imiti twamuhaga yo gukomeza amagufwa urumva ibyo byose twajyaga tugerageza kugira ngo turebe umwana uko yamuzima ariko akavuga nayo avuga ati no nshaka ko umwana wanjye abaho kuko hari abana benshi baguye mu bitaro hariya twari turi mu makuvezi arava ati njye umwana wanjye nzamwitaho paka kuze muri iyo minsi yahamagaye uyu pare amubwira nyine ibyatubayeho pararangije arambwira ati ubwo rero bibaye n'umugongo harimo icyo kibazo bana rakubaze uzihangane byibura utegereze imyaka 5 arangije aravuga ati ntago nabishobora ndahubwo ngiye kubabyara ati mbabyare ngo nzabakorera nyuma uwo munsi atabaruka ni nanjye wamushyiriye amazi muri dushe kuko yarambwiye ati nkashaka kujya muri dushe nyamushyiriramo ngeze muri salo arampamagara ampamagaye sheri rimwe gusa ngera muri dushe ndamufata kuko nabonaga nyine asa naho yahumye atari kureba mwicaza muri dushe iruhande amagara umukobwa ko yari amuhekesheje umwana turamuterura tumujyana ku buriri mpamagara n'abavandimwe n'abayobozi yari twari duturanye barazana imodoka tugeze kwa muganga kumva ngo byarangiye byaratugoye kubyumva biratugora na n'ubu ngubu sinzi ntago turi kubyemera ariko Imana yuko izi mpamvu mu by'ukuri Gisele ndahamya ntashidikanya ko yabonye ubugingo buhoraho kuko kenshi twabaga turi kumwe akandirimbira agafata kitara akandirimbira
kumbyaza ubutumwa bwiza nyigisha ijambo ry'Imana kuko yari yarakijijwe muri 2019 nanjye yanyigishaga ijambo ry'Imana ashaka ko nkizwa ako nzashyiramo imbaraga kugira ngo Imana izamfashe n'umwana sigiye ndizera ko kandi azabaho ibyuki nta byinshi mfite byo kuvuga ndabashimiye cyane ko mwaje kudufata mu mugongo Imana ibahe umugisha inshuti n'abavandimwe famiye ku mpande zombi ndabashimiye Imana ibahe umugisha murakoze sigaje abantu batatu hari amabwiriza rero dufite yo kwirimbi mwihangane mu mucagagure kugira ngo tutayica reka mbanze basuze Yesu ashimwe nje ni ibintu bitatu gusa ndavuga kuri Gisele Gisele ni umwana wanjye kandi nubwo yari muto ariko Gisele yari intwari ndibuka aza kumbwira bwa mbere by'urukundo byo gukundana na Innocent naramwangiye kumwangira si uko nangaga Innocent abo numvaga mfite ifuhe ndavuga ni cya gitaramo cyacu kirahagarara kizajya kwa Innocent numva ndafushye buri mugoroba yaradutaramiraga iyo twagiraga ikibazo yafataga kitar agacuranga none natekereza ko ngiye kubibura ndabyanga mu kubyanga agerageza gushaka izindi nzira ageze kwa Nyamutera Nyamutera nawe aramwangira kuko twumvaga ko akiri kare yabaretse numva hari bizaba ariko nyuma nza gusanga ko mu bana banje bose abona giye nshingira sinza abandi babyeyi nje sinahitaga nemera abandi haribo bavuga bati tugize amahirwe abonye umugabo ariko nje navugaga ni ngiye guhomba guhera no kuri grace we nashatse no kumubereza mu ishuri hanze ndavuga ni najye kwiga mbwira umugabo we uretse abanze ajye kwiga ariko nuko numvaga ko kumwikuraho azaba agenda ariko abaretse none ubigeze kuri Gisele ho numva ni igihombo double nyuma guca bugufi kwe no gutitiriza murumva ko ari no kumushumburiye yagiye aramubwira ngo dore mutware dore tugiye gushakana ariko papa yabyanze nyuma gutitiriza kwe no guca bugufi ntavuze cyane amaherezo na yahe nzajya nemera numve kuma audio cyangwa handi ariko agende nyuma twaje kwemera aragenda urugo rwacu nje ku giti cyanjye nagiye mfusha bigeze bwa nyuma aho Grace yavuze ngo yarwajije nyina byageze igihe kugira ngo nshake nari navuze ko nazongera gushaka mbivuga mu mutima wanjye ndabyiyorera ariko Imana ibikora abana baranyicaje urabona abakobwa bakuru mu kunyicaza babonye ko nta n'umwe watinyuka kubimbwira babibwira Gisele Grace yabaye nka MC iyoboye ikiganiro ariko Gisele niwe afashe ijambo araninyoka
ambwira ndetse anampropose anyereka uwo nkuye gushaka mbanza kwihagararaho ndavuga se uyu mwana ni uraza kunyereka numva ku ndabura ni ndabitekerezaho ariko arande makuru nari mfite ariko nibya bindi byo kujijisha kugira ngo atazavuga ko ari we wabinkoreye ariko niwe wafashe umwanzuro mu bandi bana niba barakoze inama simbizi akababwira ati mundeke nje ndamubwira arabivuga ndetse bari basanze banaziranye yamitiyemo kandi ariko n'umutima wanje warabyemeye uranabikunda ikindi nshaka kuvuga kuri Gisele bagiye bavuga ngo yakijwe mu 2019 ni n'ubuzima bw'abantu baba pastor aribyo bita le salut personnel gukizwa ku giti cye bose n'abasolange narabahagurutsaga mu rugo ndi kubirukansa mu gitondo ngo byende byo gusenga nakubitaga machine bwa lebishe twese mugende bakagenda ndetse bakivovota ngo ariko se nagahato ibintu bya hano nje ngakomeza kubafata nk'abana ariko bakitangiye gukura nakomeza iyo rythme ariko Gisele yageze igihe personally ahura n'Imana amenya Imana amenya no kuyikorera ndetse avuga n'ubutumwa indirimbo ze ni inspiration yafite connection akahimba indirimbo nyuma natangaje n'ikintu kimwe ejo bundi mfata umwana we kuko bwa mbere turi kuri kwa muganga igihe yabyaraga nari mari bamukuye muri sale amaze kuva mu kinya yasohotse arambona arambaze papa nawe waje ndabonaje nitwe twajyanye twembi kureba umwana muri kuveze ndebye akana numva mfite ubwoba ndakareba ndi kwibaza niba kazashobora kubaho turamureba turi kumwe turazenguruka n'icyo giye namubajije ngo se umwana afite izina ararimbwira turasohoka hanze nyuma nge nasubiye i Kigali kumenya inkuru bayimbwiye ndi ku rusengero ari Solange umpamagaye arambwira ati papa ameze nabi na Innocent yari yamamagaye yambuze yanyandikiye na message ngo papa Gisele ameze nabi narindi kuganira n'umukristo ndi kwakira abakristo ariko ari umukristo ari turuganira nabonye bamamagaye cyane umukristo musaba mbabaze inyihanganire mbaze nitabiye telefone iramamagara cyane bambuye ko Gisele yaguye muri koma ndababwira ni mwirukanke mu mujyane kwa muganga nabwo numvishe nikanze ikintu gikomeye kuko nabonaga ko Imana itabikora ku muntu nk'uyu uyikorera natekerezaga ko aracyari kare Imana niyakwihuta ngomeza kuganira n'uwo mukristo ariko natunguwe nuko grace yamamagaye arambwira ati nyuma y'isaha imwe gusa bamaze kumbwira mbere ngo Gisele byarangiye ndasusumira nshaka kubabwira ngo murebe neza ndahaguruka n'umukristo uwo naganirizaga yari afite ibibazo yahise asohoka agenda nk'ucitse ariruka kuko ibyo byose babivugaga telefone ifunguye kandi nagomba kumusaba imbabazi kugira ngo ataza kubona muri dialogue pastoral nabo wajya urangara kuri telefone abona uburemere ahita asohoka aragenda ejo bundi rero mfitigati ya kana nakubise gutya ngira gutya mbona karikanze mbona karasetse ndabuse umwana utaruzuza n'amezi yo kuvuka mbaza Innocent azi araseka arambwira amenyereye kumva indirimbo numvishe ikiniga ndabuse azayongera kuzumvira he noneho ko wamuririmbiraga yagiye a
yabyitoje yaramuririmbiye umwana amenyera no kumva indirimbo bigera naho aranakura akura vuba kugira ngo azajye yumva indirimbo ikindi gitangaje nuko bambwiye ko yarariraga nijoro yakundaga kurira nijoro ariko kuva nyina yapfa umwana yaracitse niba yarabimenye niba yarabyumvishemo niba yaratekereje ndatekirande arareka agahigima ashaka amata kandi icyo navuga nuko no muzukuru wacu Imana yashimye ko Gisele agenda idusigira ishusho yaba yaragiye akiri mu rugo iwanje nta mwana twari kuba dufite dusigaranye kuko igihe cy'Imana niba yaraplanifiye ko izamutwara naho yateganyije kumutwarira ni kwa inosa ni kwa yabibonye ariko idusigira undi mwana itusigira umwana tuzatureberaho tubone Gisele rero shaka gusoza mvuga ni Gisele yari umukristo uko benshi babivugaga aciye bugufi kandi afite n'imishinga myinshi nabivuzeho nijoro yagiraga ibitekerezo byagutse ari muto ashiri ku bwoba yaratinyukaga ariko agatinyuka anubaha yarafite ubwenge Imana yamuhaye y'uburyo agomba kwitwara aragiye ariko indirimbo zirasigaye nabivuze nijoro ni Gisele nawe yapfuye iyo tuzaya twumva umusaraba tukumva imbaraga z'amasengesho tuzaba tureba Gisele agihari kandi njewe ahari ni ubutumwa bumwe nagiye mvuga bashobora kumva ariko bya Gisele byo byageze kure kuko isi yose yari imaze kumumenya niyo mpamvu umuntu dufite n'abanyamakuru benshi nje mpfuye ubanza nabo bazaza sinzi niba bazaza ariko kubera ko Gisele yari ikirangirire kubera ko ari ikirangirire bafite nabo nabategereje aya makuru ayanje ubanza ari mwe yo muzayamenya n'itorero ryanjye ry'Igatare basi ariko kuba ikirangirire no mu byo nafuhaga ndi kwanga kumutanga nayo birimo numvaga ko Gisele ari kugenda bikirangirire ariko ari iwanje najya kwa Inosa bizaba ni kwa Inosa sinzagaragara ariko kuko Imana yako yabishatse kuko Imana yabikoze kuko Yobu yavuze ngo muri ibyo byose na kibi yerekeje ku Mana nacyo tuyishinja yabikoze nk'Imana icyo turasaba cyane ni kugira ngo itwihanganishe yihanganishe Inosa ndetse n'umuryango wose murakoze Imana ibaho umugisha Ishuriya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana araruse araruse Ishuriya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana araruse araruse
yo gukiranuka asoje umurimo we arabutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu Mai ajungi în vana nici urmă.
nyakubahwa mana yacu reka tugushimire kubw'umujakazi wawe wakunze kuturusha tugahitamo kumutwara tutari kumeranga mutima yacu dufite ukabona kwikiza kurushaho ari uko umujyana mu bwami bwawe tugushimiye ko wamukunze kuturusha kandi ko wamuhaye agakiza ukamuha umugisha wo kumenya akiri mu isi akamenya ko hari iherezo akaritegura akaba agiye ahantu yari yarateguye yarahakoreye uyu mwanya ntago bitworoheye kwakira inkuru mbi nk'iyi cyane ko mu buzima bwacu nta hantu urupfu rugira ruba rutera ubwoba igihe cyose ariko warunesheje kandi biri katubwira ngo nitubabara tubabare nk'afite ibyiringiro kuko tuzi ko umwami ubwo azaza abasinziriye bizeye akabahindura bagasa nka we natwe abakiriho tugahindurwa tugushimira ko iherezo ryaje ziratari iri kuko tuzabonanira mu ijuru aho tutongera kubona agahinda n'amarira abera bazahurira ni ibyiringiro by'abizera ibyo turabyibitseho kandi biradukomeza agahinda ni kenshi n'umubabaro ariko twibutse umuzuko wabera turakomera mana reka tugusabe ukomeze umuryango biragoye kubona ijambo umuntu avuga mu gihe nk'iki biragoye kandi birakomeye ariko ni wowe nyiri ihumure ryose ushaka guhumuriza umuntu ku rwego rwose yaba ariho kandi urabishoboye mana wabikoreye benshi dufite ubuhamya bwinshi wagiye ubera benshi umubyeyi imfubyi wagiye uzirera zigakura uyu munsi hari abari hano bakimuze mu buzima bukomeye ariko ubabera byose wagiye ubana n'abapfakazi watubaye hafi ubihe bitandukanye nzi neza ko ugiye gukomeza uyu muryango no kuwukomeza ukawuha imbaraga zo guhamya ndetse no gukomera mu gihe kidasanzwe tugiye gukomeza tujya hariya umubiri we tugiye kuwushyira hari indiriye kuzumvira impanda nabwo mana duherekeze wabanye natwe dutangira kino gikorwa kandi uri kumwe natwe kugeza dushoje uyu munsi ukomeze kutuba hafi mu izina rya Yesu ugira neza amen Mugerageze kwihuta Mwihute mwihutishe mwihutishe Wewe guhagarara rwose ni mugerageze kwihuta Yesu Kristo Imani zaturirimbira Nanya ndafati nangancurange Mugerageze kwihuta rwose Mwihangane tuzaruhuka Umunezero umurisi Akancu induka mwamaganya Ariko mwijuru tugezeyo Tuzakirwa na Yesu Kristo Imani zaturirimbira Nanye nzafati nangancurange Bizaba igitaramo gihoraho Mwihangane tuzasezera Wasiwe Mwihute mwihute Mugerageze kwihuta na protokoli dufashe Aba bari hano muse n'abasubira hirya mutanga inzira ihagije hano tubonanye na Yesu tubonanye
aba rwose muse n'abanyuri inyuma hirya kandi abandi mwihute bareba mukwizera umurwa w'amahoro n'ibyishimo by'iteka niringiye kuzinjira mu rugo rwo kwa data tukibanira iteka haleluya miteka kwa data ni mu ijuru bareba mukwizera umurwa w'amahoro n'ibyishimo by'iteka niringiye kuzinjira mu rugo rwo kwa data tukibanira iteka haleluya miteka zabwira isi ngurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani bagire ntibatashe zabareye umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso protokole mumfashe abashumba basezere kuko abashumba nibarangiza gusezera ndahagarika kugira ngo tutica gahunda yo kwirimbi protokole mumfashe n'abashumba basezere mushakire umwanya hano protokole n'abashumba basezere simbi isi miruho munziri ya mwijuru mushakira umwanya wo bashumba basezere ubwo butwica ibyorezo by'amapfa indwara no gupfusha n'ibyigihe gitoya tukigerera iwacu tugasiga isi mbi yo isi miruho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ntibatashe mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso akenshuhinduka mwamaganya ariko mu ijuru tugezeyo tuzakirwa na Yesu Kristo Imana izaturirimbira na nyanza fati nanganshurange bizaba igitaramo gihoraho mwihangane tuzaruhuka umunezero muri isi akenshuhinduka mwamaganya ariko mu ijuru tugezeyo tuzakirwa na Yesu Kristo Imana izaturirimbira na nyanza fati nanganshurange bizaba igitaramo gihoraho mwihangane tuzasezera wasiwe ego reka abashumba basezere hanyuma protokole mumfashe abashumba nibamara gusezera turahita dukomeza n'igikorwa cyo kujya gushyingura Aleluya, Satani, babwire Satani.
protokore mudufashe gahundi dutegereje haruguru nayo ni ya ngombwa protokore mudufashe protokore mudufashe amasaha twari dufite twayarengeje protokore mudufashe amasaha yarangiye hanyuma abari mu nzira baduha umwanya kugira ngo n'ubundi protokore ikomeze akazi kayo Nu cândi cu
mwiza ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo time.